imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi bari kugaruka kuri uyu mupasitoro yitwa Prophet Modeste intumwa y'Imana umushumba Modeste abantu benshi mu pasiteri bari gukomeza kumugarukaho cyane nk'abantu umwe ishyano hano mu gihugu cy'i Burundi riraguye ishyano riraguye kuri Prophet Modeste bitewe n'ibintu yaje kuza kuba yakora tubageza inkuru zigiye zitandukanye n'abarundi benshi badukurikira babitwereka ko badukunda ikirenze ibyo ngibyo we are brothers we are sisters nubwo imipaka yafungwa ariko mu mitima yacu turabavandimwe abarundi abanyarwanda turumwe tuvuga ibintu byumvikana umunyarwanda yavuze umurundi aramwumva umurundi yavuga umunyarwanda akamwumva bisobanuye ko nyine byanga byakunda dufitanye isano turabavandimwe we are brothers we are sisters niyo mpamvu akenshi inkuru zabereye mu gihugu cy'i Burundi bitangazamakuru byo mu Rwanda bigenda bigaruka kuri ayo makuru ndetse n'amakuru yabereye mu gihugu cy'u Rwanda y'ibitangazamakuru by'i Burundi ntibihwema kwereka uburyo mu by'ukuri nyine buvandimwe buhari ugasanga nyine ibyo bitangazamakuru biragenda bigaruka kuri ayo makuru simply turabavandimwe Prophet Modeste uyu mushumba w'itorero ryitwa Faith Practice Miracle Ministries yakoze iki ko ku mbuga nkoranyambaga uyu mupasiteri yabaye akasa mutwe mu gihugu cy'i Burundi reka mbere yuko mugezaho iyi nkuru mbanze nshimire nyakwa perezida wa repubulika wabonye ibintu by'insengero uko bimeze nyine simply inzego z'ubuyobozi z'u Rwanda zireba ukuntu ibintu by'insengero bimeze n'ukuntu mu nsengero hajemo abatekamutwe barangije bagira umurongo babiha baravuga ngo ibi bintu tugiye kubiha umurongo umeze gutya hari ibindi bihugu ikintu bitwa cyitwa ivugabutumwa cyahindutse nk'ikisi cyahindutse umuntu ni ukubyuka akajya hariya agahita ashinga itorero agahita avuga ngo ngiye kujya nsengera hano abantu bashaka banyoboke nyine byabaye nka bizinesi nyine byeruye ku buryo na leta nta kintu ibikora duko amadini menshi yinzaduka nk'abantu mwe birababaje ibintu Prophet Modeste yatangaje Prophet Modeste nukubera icyo ari gukomeza kugaruka aho yatangaje ibiki uyu mupasitoro cyangwa se uyu mushumba w'iri torero hashize iminsi mike avuga ngo ku itariki ya 20 nejo hashize ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 10 ntangaje ko mu gihugu cy'i Burundi donc abantu mufite abantu barwaye abantu mubabazwa n'umubiri doko muzaserebure imana yanyeretse imana yambwiye neretswe ko mu gihugu cy'i Burundi nta murundi uzigera upfa ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 10 2024 ati muhumure ni imana yabimbwiye kabato mwibirababashe ni gitaramo yise like never before ngira ngo sasaba cyari giteganijwe kubera kuri source dinir maze uyu mushumba atangaza ibi bintu amaze kubitangaza izi bintu byabaye ejo ku itariki ya 20 yari yavuze ngo guhera saa sita z'ijoro kugeza nyine ubusa utagirira saa sita z'ijoro ukageza saa tanu n'iminota 59 avuga ngo mu by'ukuri muhumure kandi nta muntu ugomba gupfa muri ayo masaha nyine muri uwo munsi ndetse n'uzagerageza kuzana umuntu ngo yapfuye azagerageza azana ibimenyetso bifatika cyangwa se abyandike ajye ku mbuga nkoranyambaga zanjye abinyandikire muri komanteri ampa amafoto doko abizeza ko nyine
ibyo bintu byo kuvuga ngo umurundi azapfa ku itariki ya 20 ku ibyo bintu bidashoboka. Ejo ku itariki ya 20 abantu benshi babajwe cyane n'ibintu uyu mu prophet yavuze. Abantu bagera kuri 300 barenga 300 mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi bose ejo biravugwa ko bapfuye. Ni imibare hari mu gihe mu prophet yavuze ngo ni Imana yabimweretse. Iyi prophet rwose ati ni Imana yabinyeretse nta muntu ugomba gupfa. Abantu 300 ejo mu gihugu cy'u Burundi imbuga z'inkoranyambaga zo mu gihugu cy'u Burundi abantu benshi biriwe basharinga amafoto y'abantu bitabye Imana, urubyiruko, abasazi, inkumi, abageni, nyine wumve nyine urupfu, urupfuto, urupfu nyine, urupfu. Abantu benshi basharinga amafoto y'abo bantu bavuga ngo aba bakozi b'Imana barubulika, aba bakozi b'Imana bo kuza bakabeshya koko. Ibi bintu bimeze gute? Ejo ngira ngo n'ubu ngubu ni deba yiriwe kumbuka nkoranyambaga. Noneho iki gitaramo ejo yari afite saa 7 yari yakise ngo ni zero more cyangwa se nyine nawe byumve ni gitaramo nyine yari yise nyine ko nta rupfu nyine rugomba kuba rwagaragara nyine mu gihugu cy'u Burundi, aho yagize ati the day of no death cyangwa zero more. Abantu mwe birababaje cyane, abantu benshi babajwe cyane n'ibi bintu uyu profete yavuze. Abantu benshi bari kugaragaza uburyo inyigisho z'abapasteri bo muri iyi minsi, bo muri izi sengero z'inzaduka, bo muri aya madini y'inzaduka, umuntu akabyuka ngo ngiye gushinga urusengero kugira ngo ajye arya amaturo y'abaturage y'abantu, abantu nyine bakagaruka kuri izo nyigisho zimeze gutyo zishukana mu by'ukuri zerekera kurya amafaranga abakristu baje bamugana bagana uwo muntu. Mu by'ukuri abantu benshi nyine bari gutanga ibitekerezo bijye bitandukanye, ariko kandi ikintu cyo kwigereranya n'Imana. Urupfu rw'umuntu ngira ngo yaravuze ngo Imana yaravuze ngo nakumenye ukiri urusoro, donc utaravuka ukiri mu nda ya nyoko. Ni ukuvuga ngo Imana niyo iba izi igihe umuntu azapfira, hanyuma umuntu akaza akitoratozwa akavuga ngo uyu munsi Imana yambwiye ko nta muntu urapfa Burundi. Ni Imana yabimbwiye. Harimo ikintu cyo kwigiranya n'Imana gikorwa n'aba pastor biyita aba profeti ngo bashinze insengero, izi nsengero z'inzaduka, akigereranya n'Imana akaza agahanura akavuga ko nta muntu ugomba gupfa. Nyamaze Imana niyo iba izi iherezo ry'umuntu. Ubwo birumvikana niba bavuze ngo nta muntu ugomba gupfa, kugenda kuri uwo munsi abantu bagakora ibyaha cyangwa se bakerera no mu mamodoka, ngira ngo uyu muprofeti abantu benshi bari no kumusabira gufungwa, bari kumusabira gufungwa bavuga bati mu by'ukuri ibi bintu yatangaje babyanarize neza, kuko abantu bashobora no kujya nyine bagakora ibintu bidakwiriye batekereza ko nyine Imana yavuze ko nta rupfu ruribube, ugasanga nyine agumuye abaturage bakoze ibintu bidakorwa, bagiye mu bwiyahuzi nyine kubera ko Imana yavuze ngo nta muntu uri bupfe mu gihugu cy'u Burundi. Nk'abantu mwe birababaje ku rwego rwo hejuru, abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bijye bitandukanye. Ibi bintu mu by'ukuri uyu mupasiteri yakoze hano mu gihugu cy'u Burundi, benshi bari gutanga ibitekerezo byinshi. Prophet Modeste wa Faith Practice Miracle Ministries, uyu mushumba w'iri torero, abantu benshi mu by'ukuri donc bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru. Reka soreza hanga uri butwandikira igitekerezo cyawe kuri ibi bintu wese abakozi b'Imana bameze gutyo. Ni byiza ko mu gihugu cy'u Rwanda ho ibintu by'insengero by'amadini babifatiye imyanzuro, abaprofete baza baje kuryutwa abandi babifatiye imyanzuro, baravuga ngo aya madini ameze gutya twararungurutse. Murabizi ko hari n'amadini yabaga ugasanga
donc baracanamo ibice ugasanga harimo ibice mu idini narimo guhangana harimo kurwana ari n'abatahaga badasenze ngira ngo ibyo bintu murabizi ariko mu gihugu cy'i Burundi ibi bintu birakeneye ari umurundi witwa yitwa niba ari Moses Kimarara Moses ni Kimandanda Moses ubanza ariko yitwa wara mu gihugu cy'i Burundi akunze kugaruka kuba pastoro bahariye mu gihugu cy'i Burundi abafite insengero uburyo bakomeje kuba ibisambo uburyo bakomeje kwigenga ngira ngo ejo nabonye yasharinze amafoto menshi nubaracyayasharinga havuga ati mu by'ukuri abapasiteri b'ibisambo bari kuza ba kuko igihugu cy'i Burundi neva yagakwiriye gufata umwanzuro wo kubijyanye n'izi nsengero zimaze kuba nyinshi mu gihugu cy'i Burundi kandi ari izo kurya abaturage ari izo kurya amafaranga y'abakristu ari business bishingiye umuntu akaza ngo ashaka ngo gufata abantu ngo berekeze ku Mana kandi mu by'ukuri Imana yahehe ari ukugira ngo arya amafaranga ari ukugira nyine kugira yibere igisambo nyine yirire utwa abakristo mu by'ukuri bamuyobeyeho donc wumve abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ariko kandi bakanagaruka ku bakristo babasengera kwa Modeste bavuga ngo ubuse ubu koko bafite abakristo ayoboye koko nibi binyoma bimeze gutya nibi binyoma bimeze gutya afite abantu ayoboye koko ubu ntibabona ko ari ibintu byo gupapira byo doko wumve n'ibitekerezo byinshi biri gutangwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bitewe n'uyu mu prophète Modeste ibintu yaje gutangaza ko ejo nta muntu n'umwe uzigere upfa mu gihugu cy'i Burundi ndetse anatangaza nyine uburyo ararikira abantu nyine kuza muri konseri yiwe cyangwa se mu giterane kiwe yarafite jo kuri source dini rubanza nta n'abantu hari bigeze bajyayo abantu bakibona ko nyine ari abantu bapfuye kandi avuga ngo turi bushima Imana ko uyu munsi Imana yatanze ihumure hanyuma bikiri mu gitondo batangira kurungika nyine amafoto y'abantu bapfuye ubanza shanabonye ahantu bagikore ubanza nta n'abantu bigeze bajyayo bari kuvuga bati umusenzi ni umubeshyi umuprofete w'igisambo nabonye tunabonye nyine ari uko nguko byagenze gusa nyine profete abantu benshi ntabwo nyine ntabwo bari kubyumva tu ntabwo bari kubyumva nyine uburyo mu by'ukuri umuntu ashobora kuza nyine yaje kurya amafaranga y'abantu ariko kandi abantu wenda bashobora kubifata nka tension wenda reka tubifatire wenda muri context yo kuvuga ngo ni ugukura tension kugira ngo abantu baze mu gitaramo cye ariko si umupasiteri we uvuga ngo nta bantu bapfa mu rwego rwo kumenyekanisha igitaramo cyiwe byibura ngo abone abayoboke abone abantu baza gutura amaturo wowe ni mu profete ki can you imagine none akabeshyera Imana agiye kubwiriza Imana ari kubeshyera Imana ngo yamutumye ngo nta muntu uri bupfe mu rwego rwo kumenyekanisha igitaramo cyiwe nyine umva iyo mentalite nyine y'aba profete bameze gutyo nyine bo kurya utwa abakristo bo kurya utwa abandi akiyetirira ko ari gusenga Imana ko ari kuzana intamba zazimiye kandi mu by'ukuri byahehe umwami bakorera atari uwo mu ijuru nsoreje ahangaha ndabakunda cyane nitwa Shadu ngawe nguko ngira ngo uri butwandikira igitekerezo cyawe kuri abapasiteri nyine bameze gutya bagwiriye muri iyi si bagwiriye I Burundi mu Rwanda hose nabivuga kuko bisa nkaho biri gucika nta muntu uri kubyuka ngongo agiye ngo gusahura utwa abaturage reka leta y'u Rwanda irakaduye abaturage mu by'ukuri bamaze gusobanukirwa n'ayo madini uko bimeze usibye ko nyine hari abakiristabo nibavuga ngo abaprofete bacu ngo ubuse ngo tuzongera ngo gusengera he ariko mw'abantu mwe niba ubuyobozi bwinjiye mu bintu bukavuga ngo ibintu nuko nguko bimeze respect kuko baba bakoze amatohoza atandukanye baba umva buri kimwe cyose nyine bagikora bazi neza uwo muntu ko ari kurya abaturage ndabakunda nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV niba utarakanze subscribe bikore tujye tubana 5 kuri 5.